Alors, shalom, shalom, mon frère. Comment vas-tu? Namor makul. Miss bien. Je vais me détendre. Achimi si tu as un an à prendre. Oui, achimi si tu as un an à me recruter pour l'âge. Bongo. Radio, arrivo mu gezi wanje birako nago byagomba kwa wakora ibintu bisa yego ariko turashima imana ku bwa hantu hose yego nazirukana n'isi yashize imyaka myinshi yagiye hiba radiye imyaka itatu n'amezi nari baye ngiho gato kongera ubumenyi yego nari ndi mu gihugu cya Poland narindi yego ye kwaje kongera ubumenyi ariko dushimana ko yagarutse kubera ko umwe mu bantu bafitiye isobanuro ibisata cya gospel hano mu Rwanda haba mu itangazamakuru hari benshi cyane nk'uko nagiye mbivuga yagiye akora ifata itafari rye akarishyiraho bakaba umunsi ari inyenyeri yego ninde wumva wibuka ushimana ku rwego rw'igihugu Je suis venu à la maison. Paraga ikiganiro cyitwa Sana Top 10 hanyuma icyo gihe natangiye gukina indirimbo ze iyo umuntu nakinye album yose acu nakinaga album yose hanyuma nza no gusaba ma groupe y'abantu babita ambasaderi baraje abo ngabo nibo nabwiraga bagahamagara no mu bindi biganiro imbaraga zankoreshaga ntabwo nazisobanura siko navugaga naramukundaga siko navugaga nakoraga iki sinzi imbaraga zankoreshaga ndabyigwa imbaraga zakoreshaga ntabwo uzizi yitwa Gilbert Gatete uyu munsi tugiye kuganira mu bijyanye no kuba yari ukuntu asa mu guhindura kariyeri ngira ngo ni bwo kwihindura bagiye mu bwanditsi ni ukuvuga ngo icyo mba nkoze gusa nukongeraho itangazamakuru ndarikunda kuva ndi mutoya ntago nigeze nibona nk'uko nzaba umwanditsi byaraje ndabyakira ariko ntago nivuga ko nzaba umwanditsi ntago byari mu nzozi zanjye uyu munsi twakiriye mu kiganiro Himbaza watuzaniye igitabo cyitwa ubuzima mu mboni y'umuremyi ubuzima mu mboni y'umuremyi mwamba niba yabonye agafrase namuhaye agashyiremo kugira ngo dusobanure ubuzima mu mboni y'umuremyi bivuze iki Gilbert ubuzima mu mboni y'umuremyi ni ukuvuga ngo donc ni ubuzima nk'uko umuremyi abubona ni ukuvuga ngo umuremyi wese aba afite ishusho cyangwa se igitekerezo nyamukuru igihe cyose ari kurema niwe ufite imikorere imimerere y'icyaremye cyose ni uburyo umuremyi cyangwa se uwagize icyo akora abatekereza icyo yaremye cyangwa ababona icyo yakoze igitabo ubuzima mboni y'umuremyi gikubiyemo iki ugishobora gutuma umuntu avuga ati ndashaka gushaka igitabo mu mboni y'umuremyi mbashe kugisoma urebye mu iriburiro cyangwa se mu ntangiriro zacyo ni igitabo kizibanda ku mirongo ibiri iri muri bibiliya ni koko nicyo kigomba kwibandaho bivuga yuko muzamenya ukuri hanyuma ukuri niko kuzaba batura hanyuma kristo kandi akongera akavuga ni amagambo yose avugwa na yesu avuga yuko uwo munsi muzamenya ko ndi muri data akaba ari muri njye namwe mukaba muri njye ni igisobanuro kigaragaza yuko hari ukuri isi yose ikwiriye kumenya hanyuma uko kuri gufite ubushobozi bwo gukura umuntu mu bubata hanyuma rero igisubizo na cyo kikaba icyo ngicyo igisubizo ni uko uko kuri ni ukuhe rero gusobanukirwa muri icyo cyanditse kivuga yuko hari umunsi icyaremwe cyose cyangwa se ibyaremwe byose bizamenya yuko kristo ari muri data akaba ari muri we natwe tukaba twanijijwe muri we hanyuma muri ubwo bumwe mu gusobanukirwa iby'ubwo bumwe niho hari hazingiye ukuri kose k'inyokomuntu kurema kwa muntu no kuyoba kwe yego
ibintu bifite isano iki? Nari ndi kugaruka nongeye kugaruka ku nkuru izwi n'abantu benshi mu gitabo cy'itangiriro kuremwa k'umuntu batugaragariza intego Imana yari ifite iri mu muntu akatubwira yuko Imana yaremye umuntu ishaka yuko aba ameze nkayo donc cyambere arabafite ishusho yayo yego na kamere yacyo nicyo gitekereza Imana ifite ariko ikatwereka yuko umugore n'umugabo bo baremwe bafite ishusho yego Mwiti kitabu mvugamo yuko cyangwa se niko nanibazaga nagize ngo nokwibeshya ko wabaribeshye kuko bavuze ishusho batavuze na kamere ariko nujya kureba uraza gusanga Imana ntiremwa kandi mu mugambi wayo Paul ni ubituzanira yongera kubitwereka yuko mu cyo cya mbere yandikiye Abefeso we noneho ntabwo atuzana mbere na mbere Imana irema ahubwo batujyana mbere na mbere mbere yuko n'isi iremwa yego akatubwira ngo turabo yaremye ituremeye muri Kristo Yesu muri Kristo Yesu nabo twaremeye muri Adam ahubwo twaremeye muri Kristo Yesu mbere y'uko isiremo kandi Kristo Yesu niwe wari ishusho y'ubumana no kuzura kose kw'Imana kwari kuri muri we yego rero ngaragazamo muri icyo gice nibwo twogira gusubira muri iyo nkuru aho tureba ko kugwa kwa muntu umuntu ntago yamenye ibyo shusho na kamere ntabwo yimenyeye mu ishusho y'Imana muri kamere yayo hanyuma ashaka kuba uya ashakaga kuba kuko atarazi ko ari yego none tumwe kubona no kukiyesa ari ngombwa mu nkuru ya mu nkuru ya muntu mu nkuru ya muntu kukiyesa ari ngombwa kugira ngo bijye mu buzima mu mboni y'umuremyi kana Gilbert urumva nimbangura akoze cyane kuko twari dutangiye tuvuga yuko kugwa kwa muntu no kuyobakwe bivuze ngo Yesu yaravuze ngo ningenzira ukuri n'ubugingo kubera iki yaravuze ko ari we nzira ukuri n'ubugingo nuko igihe umuntu yaraguye baravuga ngo ntiyashyikira kuko twese twakoze ibyaha twashyikira ubwiza bw'Imana bivuze ngo yarabonye yambaye ubusa hari ukuntu yari atangiye kwibona hari ukuntu yari yizi hari ukuntu yitekerezaga Kristo rero Yesu aza mu nkuru ya muntu nko guhishura icyo umuntu ari cyo donc icyo umuntu ari cyo cyose gishurirwa muri Kristo Yesu bivuze ngo Kristo ataje mu nkuru ya muntu umuntu ntago ari buze kubona igisobanuro cye mu mwuzuro wacyo so muri we rero niho umuntu yagombaga kuzurira cyangwa se muri we niho umuntu yagombaga no kwimenya ukwari niwe ndorerwamo inyoko muntu yose yagombaga kwireberamo none kamenya yuko cya gitekerezo cy'Imana yashakaga yuko iri buze kurema umuntu mu ishusho yayo ayibona mu ishusho yayo na kamere yayo muri Kristo Yesu niwe twagombaga rero guhishurwa yuko koko dufite ishusho y'Imana ese dutwaye kamere yawe yego nyemerera mbere yuko twinjira mu mpamvu nyirizina yatumye uvuga uti nkore igitabo nyite ubuzima mu mboni y'umuremyi ngeze ahangaha kuki Yesu ari ngombwa mu nkuru ya muntu hari amagambo abanza intambwe ya mbere yo guha Imana agaciro ni uguha agaciro icyo yaguhaye ni uguha agaciro icyo yakugize ntabwo waba uhaye Imana agaciro utabanje guha agaciro icyo yaguhaye cyangwa icyo yakugize munsi ndabona basa nka kotinze Paul Kagame yego bimeze gute byinshi ntago nsa nkaho nakotinze niko biri nakotinze ni ijambo ry'umukuru w'igihugu ni tumwe mu video twa tradinze ahongo rero harimo infatike gukomeza cyane ku cyo uri cyo n'icyo ufite icyo uri cyo n'icyo ufite yego no kuvuga ngo nimumenya abo muri bo no kuvuga ngo kimwe mu bibazo isi yose ifite n'uyu munsi no gushaka kuba no gushaka kuba abanyacyubahiro no gushaka kuba afite amafaranga no gushaka kuba ariko iyo uhagurukiye mu cyo kumenya noneho icyuricyo icyuricyo kiruta ibyo ufite icyuricyo kiruta icyo ufite kiruta ibyo ufite icyuricyo yego icyuricyo kiruta ibyo ufite kubera yuko nubundi iyo ugiye kureba mu cyongereza ubona yuko Imana yabanje kuvuga be fruitful nicyo gihe be fruitful sibyo do no ni work then have habanza uriwe uriwe ni ugende ibyo ukora bikagenda ibyo ugira nuko bikora habanza uriwe yego hamara gukurikira ibyo ngo ni namwe mubanza kubaho yego ubanza kuba wowe ukabanza kuba wowe byose bitangirira kuri wowe yego sibyo kuko Imana yagusangije Imana niyo soko ya byose kubaho kw'Imana niho kubaho doke niko kubaho kw'ibindi byose
urumva imana itariho nta kintu kiriho niyo mpamvu igusangiza ikiri cyo kugira ngo ubeho hanyuma ibindi byose bibeho yego yego ubuzima mu mboni y'umuremyi ni igitabo cyanditswe na Gilbert Gatete ngira ngo wakimuritse kumusweje sibyo hanyuma kuki cyo gitabo wavuze ati nandika igitabo kandi nyite ubuzima mu mboni y'umuremyi ni iki kintu cyagusunitse ni iki kintu cyatumye winjira mu bango mfata umwanya musanye ibintu byose bindimo musanye experience ufite hanze nandika igitabo yego nkuko natangiye mbivuga ntabwo nigeze nibona nzaba umwanditsi igitabo gifite story ndende kubera yuko navuga ngo byaje gutyo narabyumvise ko ngomba kwandika nari maze urumva bavuga ngo si n'arrive pas de toi sibyo donc ni mudasoma cyuceka cyuceka nari maze gukunda gusoma no kwegerana n'ibitabo kenshi no gusabana n'ibitabo hanyuma hari ubumenyi rero nari maze gutangira kugira ngo wenda bumwe mu buryo bwakoreshwa Imana yashimye ko bica mu buryo bw'ubwanditsi yego nibyo navuga Imana yashimye ko bica mu buryo bw'ubwanditsi ntago nasobanura ibindi kuko sinavuga ngo byaje gutya byagenze gutya so icyo nakoze ngiye no kuba umuyoboro Imana ikavugana n'abantu bayo yego mbere yuko iki gitabo gifasha abantu mu kubahindura mu kubafasha guhinduka mu kubafasha mu mibereho yabo ya buri munsi wowe umaje mu kucyandika byagufashije iki urakoze cyane bro urakoze icyo kibazo ni sawa cyane mbere yuko kwanza mbere ko mpindurwa n'igitabo ubuzima buri muri iki gitabo bwabwo bwabanje ku nabanje guhinduka ubwo buzima nabanje kumwe n'ubwo buzima kugeza uyu mwanya reka mbanze nange nk'urugero kimwe mu birimo hano ni ukwizera nagaragaje kwizera mu buryo bufatika donc kwizera ntabwo ari ibintu umuntu avuga ngo mfite kwizera oya kwizera gufite formule ari nacyo kiwena navuga ngo kinafite n'ubuzima uyu munsi njye mvuga ko donc ubuzima bufite formule ni systeme bwubatse muri systeme ku buryo uviyoye iyo systeme udakoreye muri iyo systeme birapfa kimwe reka mbanze mpera aho ngandahita ngura iyo pratique iyo nakoze Yesu niwe ubivuga n'ubundi I love him yagiye agaragaza ubuhanga bwinshi muri Mariko icyo cya 11 24 Yesu aravuga ngo icyo musaba cyose mugishyizeho umutima icyo musaba cyose mugishyizeho umutima mwizere ko mugihawe icyo musaba cyose mugishyizeho umutima ngo ni byo kwitabwaho ubanza ukamenya ngo ndashaka iki kuko nushobora gusaba icyo udashaka ubanza ugahitamo ubanza mu cyongereza bagiye bayita desire whatever you desire so iyo desire cya kindi ushaka icyo ari cyo cyose wumva kiri clear urakizi neza ugishyiraho umutima yego sibyo kandi ni umutima nawe ntabwo ugishyiraho imitima ugishyiraho umutima Yakobo yaratubwiye ngo umuntu w'imitima ibira namuka mu nzira ze zose aratsindwa no ngo iyo haje mu gushidikanya yego ni nko kujya mu murima wamara gutera imbuto ukongera ukayikuramo yego sibyo so rero icyo dushaka cyose tugishyizeho umutima sibyo wizere kugihawa uragifite uyu munsi so utangira gukora ikirera mu cyo bita ubugingo mu cyo cyitwa ubugingo mu cyo gisa cyitwa soul gikoramo ibice bitatu hakoreramo ubushake hagakoreramo ibitekerezo n'amarangamutima hanyuma wagitekereje cya kindi washakaga wagitekereje ugihuza n'amarangamutima utangira kumva uko donc wiyumva cya kintu gifite yego kirahari umwana ndamufite uramuteruye donc ibyo byishimo bigira ubigira mbere yego ujya nabikoze he bwa mbere mbere yuko njya mu Burayi najya nkaca ku kibuga cy'indege ndi muri bisi naca ku kibuga cy'indege nkavuga nti sinzi inzira bizacamo sinzi ngo ni ryari ariko nzi nzajya mu ndege n'abantu bari hafi yanjye bari babizi byamaze igihe kinini yego nkavuga nge nkajya nibona ngafata akavarize ngaca ku kibuga cy'indege nkinjira mu ndege byose nka feeling nami cyanangaje ngiye mu ndege nabuze iyo excitement kuko nabaga bya kumbe nishimye mbere yo kwishima kubera iki iyo ntwaye umumotari iyo umumotari antwaye sibyo sindagura imodoka ndiraza genda na moto sibyo
nubwo mbona moto nyihutisha kurusha imodoka. Urumva? Yego. None mbere yuko nge umumotari antwara aho tujya abanza kuhabona. Abanza kuhabona. Yego. Tujya aho yabonye. Bivuze ngo ujya aho ugomba kujya mbere yo kujyayo. Ni ku buzima bukora. Yego, ati ni ku buzima bukora. Hanyuma uvuga uti abanza ukize ukarema nawe warani. Si wowe urema actual. Wizi yisi doke birahari irega nta nicyo ikitwa kurema ubundi wifuza ibihari wifuza ibihari biri muri wowe ubuzima bwose buri muri wowe yego yego turacyari kuganira ku buzima mu mboni y'umuremyi ni igitabo Gilbert yashyize hanze hanyuma rero tugeze ahangaha ngo kubaho mbere yo kubaho yego ndumva bisanga guhura n'undi nibyo tumaze kuganiraho mu kanya yego kubaho mbere yo kubaho kubaho mbere yo kubaho usuzi jimije ubwo ngubwo mu gitabo cyawe oya ntago nzimije kora kuri bitanga ama detail ni kwabona abaze twahozeho mu bitekerezo by'Imana yego oh si byiza ko umuntu aba wenyine oh ihame ry'ubumwe ni ihame ry'ubumwe yego ni bimwe mu bice birimo aho ngaho kubaho mbere yo kubaho narinde nashakaga kuvuga iki nuko turiho mbere yo kubaho nuko nabivuzeho kare gatoya no kuvuga ngo Paul niwe utwereka yuko donc Imana yari dufite mu bitekerezo byayo nimba ushobora wowe kugira ikintu urumva aka kanya reka mvuge nda ku rwego rwacyo yego icyo ushaka kuzagera aho ukibona uyu munsi icyo ushaka kuzagera aho ukibona uyu munsi nta kintu uzigera ugera aho utashatse utabonye ntabwo niyo mpamvu wenda babivugaga nk'abagira komedi cyangwa abakora bizagenda gusetsa ariko bakavuga bati ngaho uribo nk'umuhanuzi aguhanurira Gilbert akakubwira ngo Imana iguhaye ibibwana by'ingurube ntabwo ganyufe ariko nitujya mu muntu yaho ngaho bitewe naho hari ukamubwira uti Imana iguhaye ibibwana icumi by'ingurube ahitera hejuru avuga ati bitewe n'ahashaka n'ahari urwego aboneraho nuko urwego aboneraho umugisha ayibonera mu kuko ngubu se yamuha ibibwana by'ingurube nkabyororerayo aha urumva ko bitangiye kuza aho kugira ngo bibe umugisha bizanye iki ibibazo gusa abona aho mbyororera si byo uri kubyumva rero rero nimba ushobora wowe kubona ku rwego rwawe Imana ibona ku rwego ruhe none se urumva wowe waratunguye Imana yatunguye Imana kuko kwanjye wahoze muri yo wahoze muri yo kandi Imana ihoraho none nimba Imana ihoraho ukaba wahoze muri yo urumva uri wahangaha oya yes hanyuma ngo umuntu avukira kubaho ntavukira gutegura yego umuntu avukira kubaho ntavukira gutegura kubaho ndimo kubona igitabo kirimo amagambo y'ubwenge ahindura ubuzima ni amagambo uhubwo ushobora kuba wanavuga ngo yahindura ubuzima ni amagambo ubona ashobora gutuma umuntu ahantu yari ari yumva ko ataba nawe muntu atabaho nyine yumva ko yatakaje icyizere yatakaje ibyiringiro cyakongera kugaragaramo ibyiringiro yes nicyo gitabo kibereyeho nuko duhindura bivuze ngo tuva mu mboni z'abantu tukaza mu mboni z'umuremyi ubwo si waba nawe waracyakujemo hari ukuntu wenda wabatakaje ibyiringiro nyuma bikaza kugaruka mu kwandika kwawe niko kuri ngo twese tuba ngo Paul yavuze ngo natwe abari bapfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro byacu icumuro cya mbere gikomeye cyangwa icyaha gikomeye cya mbere ni ukutimenya ibintu byose umuntu akora bitandukanye n'icyo ari cyo byose bimutandukanya n'uwo ari we kuko ikintu cya mbere kibi ni ugutandukana n'uwo uri we iyo utandukanye n'uwo uri we ukora ibihabanye n'ibyo wakagombye kuba ukora so nanjye rero nari meze nk'abandi bose nareberaga ubuzima ikintu cya mbere nagiye mu burayi ngiye gukora ikizi urakoze cyane nagiye mu burayi ngiye gushaka ubuzima nawe ubuzima simba ugendana naje gusanga rero ubuzima mbugendana waje gusanga umuntu agendana ubuzima ubuzima buri muri njyewe ntabwo ubuzima buri mu burayi nese ubwo buzima ari kuvuga ngiye gushaka bwahashyizwe nande no kugerayo niko ugomba kuba uri muzima yes ubuzima nicyo turi cyo ubuzima nicyo no ku buzima ubundi igisobanuro cy'ubuzima ni ikimana iri cyo cyose nicyo busobanuro cy'ubuzima
ibindi bintu byose biri bize kuba bifite ishusho y'ubuzima cyangwa se izina ry'ubuzima biraza kuba bikomoka kuri nyir'ubuzima cyangwa ku buzima ariyo mana hanyuma rero yagusangije ikiri cyo cyose nawe uri ubuzima ntabwo rero ushaka ubuzima ahubwo uri ubuzima kuko ubuzima bugutemberamo umushimira cyo gitabo wanditse ubuzima mu mboni y'umuremyi abantu babayeho mu bwoba ejo bizagenda bite ejo bizagenda bite nk'icyo navuze ati naje gusangira ku buzima nyine bugendana mufite nduri ubuzima nta nubwo ari ikintu ngendana n'icyo ndi cyo yego warimo kutubwira none ahangaha ku kuri chapitre tubwira ngo kubaho mbere yo kubaho yego anga turahasanga amagambo meza akoresheje ngo umuntu ni ububiko bw'imbaraga z'Imana yego umuntu njyewe wowe udukurikiye ngo turi kumwe ni ububiko bw'imbaraga z'Imana gute umuntu ashaka ububiko bw'imbaraga z'Imana gute umuntu yawe ububiko bw'Imana n'imbaraga zifite wenda reka mere ngo reka nifashishe ku byo waruvuze bya Meshake na Abednego sibyo aba umve umugamo bari kuvuga bari kuvuga ngo Imana twizera donc Imana tuzi ubyo tuzi mu Imana sibyo ni Imana ibasha gukora ibiruta cyane ibyo twibwira nibyo dutekereza sibyo wakibona so ni Imana ibasha kudukiza sibyo ariko kandi nitabikora sibyo so icyo tuzi neza ifite ubushobozi buhagije sibyo bwo kudukura muri itanura ry'umure sibyo ariko mbo itanabikoze se ni iki nyine niyo mpamvu yatuma dupfukamira baya sibyo rero biri mu cyanditswe ni uko ngiye icyo nafashe ubwo wumva hazamo ikimana iguha kugira ngo noneho bize mu magambo dushobora kumva ni cyanditswe kiri mu Befeso 3:20 haratubwira ngo Imana sibyo ibasha gukora niyibasha gukora ntago ari wowe ubasha gukora iyo ibasha gukora ibiruta cyane ntago ari ku rwego rw'ibyo dushaka ntago ari ku rwego rw'ibyo dusaba mu cyo bavuga ngo more than we ask think or imagine sibyo but it's according to his power that is within us ni imbaraga ibikoresha imbaraga zayo ziri muri twebwe biri fani cyangwa se birasekeje ni nkaho umubyeyi kubera ku bwana bwawe no kutamenya cyangwa se umuntu wundi wari wese ashobora gukoresha kadi yawe ya bank ubutunzi ari ubwawe amafaranga ari ayawe ariko kuko utazi gukoresha ikarita yawe akaba yayikoresha mu gihe cyawe ariko imbaraga ni izawe ubutunzi ni ubwawe so niyo navuze rero ngo umuntu ni ububiko bw'imbaraga z'Imana nari mfatiye aho ngaho kugira ngo byibuze mbashe kuroketinga cyangwa se nkwereke imbaraga z'umumana aho Imana yazihishe yazihishe muri wowe yego Gilbert abantu bandika ibitabo bakabijyana ahantu runaka babishaka kubisoma bakabisanga igitabo ntabwo ari gitoya kandi kikoze mu buryo bwiza rwose bw'igisirimu ubona ko ari igitabo gifatika impapuro zikigize na kava yawe ubona ko ari kava nziza kugira ngo barimo kuyibona Philippe niba ari hafi ayidukururire gatoya kugira ngo ariko bongere bayisubizeho kubera ko umwambaro ayifite igitabo abantu bashaka kugisoma bakikura hehe bakumva bashaka kumva ibintu bikubiye mu buzima mu mboni y'umuremyi ya ubu ngubu guhera kuwa mbere nagishyize hanze ku munsi w'ejo yego ubwo nakimuritse abari abitabiriye byari ibintu byiza nashimye Imana hanyuma nyuma yaho rero turaza gukoresha yaba hard copy ndetse na soft copy ku buryo abari kure umuntu ukunda gusoma soft n'uzaba ashaka hard copy hari uburyo bwose bwo gukora delivery tukakimwoherereza kikaba cyamugira urakoze cyane uvuga ngo wakoze n'uburyo buri soft uburyo umuntu ari a distance cyamugeraho hanyuma rero arabona gute ahantu gihiriri bo sofa ntago ndashyiraho amamiriye iyo kuvuga kirasangwa ahangaha ariko kimwe mu byo duteganya turateganya kugishyira abanyeshuri mu ma secondaire yego turashaka kukijyana mu ma library abafite ama library hanyuma turateganya kandi kujyana mu ma université tuzakora amatour mu ma université no mu ma église tuzakoresha ama église dukoreshe n'ama shuri nicyo kintu cya mbere
hanyuma kandi nama library asanzwe yakira ibitabo azatwemerera ubufatanye naho tuzagenda tubijyaneyo ibitabo babisome kuko intego dufite nuko abantu basoma bino bitabo mu buryo bwose bushoboka so byo bwose budushobokera tuzabikora gusa kugira ngo bibashe kubageraho yego aho ravuze ngo kwinjira mu cyerekezo 2025 ngo rero byatumye urushaho kubona uruhare ufite mu iterambere ry'igihugu ndetse n'impamvu yo gutuma unaha nayo irushaho kwaguka nyine impano irushaho kwa irushaho kwaguka yego yego mbasha kubona impamvu yange yo kuba akugaragaza ngo imbogamizi zo kuba imbogamizi zo kubaza ari kubaho nacyo zari zivuze nagombaga gufata amasomo akomokamo nkayiga mu kwinjira mu cyerekezo 2025 yego ni imyaka itari mikeye yego ni imyaka nyinshi rwose yego kubyatumye urushaho kubona uruhare ufite mu iterambere ry'igihugu gute ufite vision imeze ityo n'igihugu kiri muri iyo vision 2025 actually nijyo ndane gusoma nane gusoma nyine icyerekezo 2025 nkuko igihugu cyagishize ahagaragara njyamo ntangira kureba ko bari kudutekerereza hari abantu bafashe umwanya wabo bagatekereza bakavuga ati dore aho igihugu kiri kugikorekeza mu myaka 2025 nzaba mfite imyaka ingahe abana banjye bazaba bafite imyaka ingahe cyane ko nandi guhera yuko umuntu mwiza niko bibirivuga umuntu mwiza ategura hazaza habana babana bi habana habana bi doko umuntu mwiza ategura hazaza habana babana be hagategura ibyo bintu ataza kubumbamo kwikunda oya no kuvuga ngo gutegura hazaza habana bawe no gutegura hazaza h'igihugu cyiza aha uko cyumva no gutegura isi nziza mu buryo bwose urango rega ndumva kugira ngo umuntu atazamo kwikunda urumva mu Kinyarwanda kuba baranakoresha iryo jambo kwikunda ubwaryo rihita rizanamo ikibazo ubundi kwikunda nicyo usabwa kwikunda nibyo usabwa usabwa kwikunda kuko urumva ariko ibyo uvuga n'ukuri nimba utikunze se ntashoboye kwikunda wakunda nde nakunda ndese urakoze so rero ngo kwikunda n'uko mu Kinyarwanda selfishness yabuze ijambo barikoresha selfishness cyangwa ego ibyo bintu byo gukurura wishyira nabyo bituma abantu birirwa bashaka ibirayi sibyo umuntu agarinda apfa ashaka ibirayi donc uzasanga umuntu ubuzima bwe bwose ibyo atekereza byose bigarukira kunda ku mutwe ubwo ku mutwe ni icyo yitwikiriza ngo naho aba hanyuma inda ni ibyarya sibyo ni ibiryo naho kurya ni ibyo yambara ni ibyo atekereza gusa bakarinda bagushyingura iyo umaze kumenya rero ko ubuzima bwawe burenze ibyo ntabwo waje kurya kuryama no kwambara hanyuma ngo upfe sibyo Gilbert iyo uhagaze aha ngaha ukakira beka ukanyakira ugakora iki yo serving at least wowe ni service sibyo ariko uribaza umuntu ubyuka ajya gushaka ibirayi ukarinda upfa warashatse ibirayi utaranabigeze buri munsi ubishaka utaranabigeze ni ugushaka ibirayi gusa sibyo so rero iyo umaze kureba rero mu cyerekezo 2025 cyane nari maze kubona uruhare rwanjye nibyo nageze kubikubwiraho niba ngo uyu munsi ndi umu coach maze gufasha abajene nibo nibandaho cyane ni abajene imana yampaye umugisha n'ubuntu bwo kugira ngo mfashe abajene kugira ngo bafashe icyo nkora ni iki navuze I'm a mindset coach mindset coach ni umutoza mu by'imyumvire mu by'imitekerereze icyo ngufasha ni uguhindura ubuzima mu mboni y'abantu ukajya mu mboni y'umuremyi amen nta kindi Gilbert turimo kubona kuri kava mwamba nashiriho kava kugira ndebe ko ibyo mbonaho ari byo yego urakoze cyane mwamba ndimo kubona hari munsi y'ubuzima mu mboni y'umuremyi ari hejuru igisa nk'urumuri yego nibyo ni urumuri ni ijisho ijisho rya jisho rivuze iki rivuze imboni nyine kuki ryagiye kuri kava kuko igitabo kitwe ubuzima mu mboni iriya rero ni imboni hasi ndahabona ibimeze nk'umudugudu niba ari Yerusalemu niba ari hehe niba ari Yudaya kuki washize ari amazu ameze kuriya ya urakoze intego buriya yari ihari ni uko njyewe nawe iyo dutekereza mu mashusho kugira ngo bikorohere kumva ibyo ndi kuvuga ni uko ubanza kubibona yego mvuze inka ukabona imbwa tuba tuvuze ururimi rutandukanye so iyo mvuze inka
uhita uyibona nyine mu bitekerezo byawe sibyo navuze ingurube ariko mvuze igishinwa kuki ikitwa nuko nta shusho y'ibyo mvuze yego sibyo so dutekereza mu mashusho niyo mpamvu rero kuko imana nta shusho igira imana nta shusho igira kandi vuga ngo tumutonye mu shusho y'imana aha nubona nka jeri wowe utwaye ishusho ya flash fm aho ujye utwaye ishusho ya flash fm iyo shusho bari kuvuga oya ni ukuvuga ngo niyo waba udafite ibirango bya flash fm iyo ugiye sibyo uhagarariye ubutwaye ishusho umbonye bona ko babona flash fm kiri mu isura ya flash babona flash fm cya flash tv icyo ukoze cyangwa flash tv uri kukibona ino si iyo shusho bavuze ni iyi uba ufite ishusho y'igishushanyo none se niba utuvuze ngo turanye mu ishusho y'imana kandi ngiye nkabona nawe nge nawe ntabwo turi gusa nk'ubwo turuga by'amasura ubwo turi id urwandiko rusumwa na buri wese yes wavuze yewe urwandiko rusumwa na buri wese icyitwa ishusho ishusho nabivuzemo nk'aho ngaho iyo turi kuvuga ishusho tuvuge nk'aha ngaha icyitwa ishusho cyangwa se isura ya apple ni iyo reputation iyo reputation ikintu kiba gifite ku buryo nugikora baguhereza garanti ku bari kurinda ishusho numva icyo bari kurinda ishusho ntabwo bari kurinda telefone bari kurinda icyo kintu cyitwa ishusho ishusho ni kamera ishusho ni umwimerere w'ikintu icyo kiri cyo muri values muri core values yacyo sibyo so rero ntabwo dutwaye ubwo bushobozi dutwaye ntabwo niyo mpamvu barabikoresha gutukisha izina ry'imana ni gute umuntu atukisha izina ry'imana ni uko umuntu yahabwa ubushobozi nyine bwo kuba yaritukisha koko rigatukwa ariko cyumva ko bishoboka birashoboka ko wanakosora rero noneho ukavuga noneho izina ry'imana noneho urivuga neza kuko niwe ufite ubwo bushobozi nubwo gutwara ubwo bushobozi bw'imana se rero iyo tuvuze ishusho ntabwo dukwiye kumva nyine amashusho nyine muri ibi byacu kumva ishusho mu buryo bw'ubugari bw'ubumana yego reka mbibutse ko turimo kuganira na Gilbert ni umwanditsi akaba n'umwarimu by'umwuga nibyo yize haba amashuri yisumbuye ndetse n'icyiciro cya mbere cya kaminuza uretse kuba umwarimu yihuguye kandi mu bijyanye n'imikorere n'imitekerereze y'umuntu n'ingaruka bifite mu mibereho ye sibyo none ngo kandi ushishikariye cyane kugira uruhare mu mpinduka z'ubuzima bushingiye ku mitekerereze ya imaze guhinduka ya muntu kabisa yes ya muntu amaze guhinduka that's it cyahindutse that's it muhinduke rwose mufite imitima mishya ni transformation yonyine kubera yuko upfe turumva twaciye mu bihe abantu babwiriza abantu kureka nimureke gukora biriya mureke gukora abcd ntacyo bitanga ni nk'uko umudokiteri w'umuhanga ari kurwana no gukiza symptoms ari kurwana no gushaka gukiza gukuraho ibimenyetso nta kintu bikiza sibyo kugeza igihe hari umudokiteri noneho uri buze kwinjira mu cyateye mu gituma haboneka ibimenyetso tujya tugana ku musozo hari umuntu kuri telefone tumwakire niba yahageze hari umuntu tumwakire kuri telefone turimo kubabwiza ko turimo gusoma igitabo cyitwa ubuzima mu mboni y'umuremyi aho igitabo mu buzima mu mboni y'umuremyi gihishura intego nkuru Yesu Kristo mu nkuru ya muntu ko ari muri we twagombaga guhishurirwa abo turi bo ngo bidufasha kubaho bihuye neza n'umugambi Imana yagize mbere yo kurema isi yego Gilbert yagize ati rero iki gitabo gikubiyemo ibanga nyamukuru ryoroshya imibereho ya muntu nizeye neza ko utazagisoma ngo ukomeze kumera uko wari umeze mbere umuntu uzagisoma icyo gitabo ntabwo azakomeza kumera uko yari ameze imbere yanze kumve azahinduka hari umuntu umwakire niba adahari atubwire muri iyi minsi agiye kudufasha iki none agiye gukora iki atubwire se ubundi umuntu yakigura yego tugana ku musozo tubwerekeza ya iki ni igitabo cya mbere ntabwo negize ngishyira ikiguzi tout simplement umuntu wese uha agaciro ushobora guha agaciro ibyo umuntu aba yarakoze ashobora nk'uko nabibye nawe icyo gihe arabiba natwe si buratubibira cyane rwose nabaza ni igitabo kiri muri cyanjye yego ufite icyawe inshuti yanjye ese hari umuntu ugishaka
niba hari umuntu ugishaka rero nahangaha yego ashobora kuza cyaza kamamagara nahangaha yego ashobora kuguhamagara nonaha then nkamuha impano y'igitabo kimwe kinini cyanjye yes so twatire kumwe na Gilbert ndagushimiye kuba wemeye ubutumirwe bwacu kaza kutuzana igitabo kutubwira byinshi mu gitabo ubuzima mu mboni y'umuremyi twagushimira cyane kandi courage imana ikomeze kugikire n'umurimo ukomeye cyane kubera kubura nago ubumenyi buri mu gitabo nago gusaza cyagisigaho n'abantu kuvuga ngo sindajya gushakayo ubumenyi nuko